Ya, nk'uko mwakomeje gukurikirana amakuru, mwabonye ko urugamba rukomeje, urugamba ngira ngo rukaze cyane, urugamba babonye ko ibintu bikomeye, M23 ikomeje kurwana, Abarundi bahunze, ngira ngo mwabonye ko bafashe n'imbunda bagashyira hasi bakagenda. Noneho bitandukanye cyane n'ibyari byabanje, ko za Goma zafashwe n'ahandi haturanye haho, uburyo noneho abaturage bajyanye n'abasirikare, ntabwo bagiye basigara, bose bagiye bajyana, Abarundi basubiye iwabo, n'ingabo za Kongo ngira ngo zisubire zigenda zigana mu Burundi, nubwo naho bigoye kwinjira kuko bakubye inshuro hafi 10 ku kiguzi cyo kugira ngo ube wakwinjiramo. Ubwo rero wenda ni urugamba rukomeje, ariko Uvira ubu tuvugana irafashwe, muri ano masaha aganisha ku itariki 10, Uvira irafashwe, ubu ngubu yamaze kuzengurukwa n'ingabo za M23. Ngira ngo murabizi ko ibindi bice byari byafashwe, ibice nka za Kamanyora, Sange, hariya hafi n'ubundi ya Uvira, ariko ubu tuvugana Uvira nayo imaze gufatwa, ubu tuvugana muri ano bigana kuri uyu wa gatatu tariki 10, kabisa bigaragara ko iri burare ifashwe by'umwihariko, cyangwa se mu gitondo kiri buze cy'itariki 10 tukaza kumva ko biri buze kuba byarangiye, bidasubirwaho, hakaza kuba hafatwa, kuko yaba ingabo za leta, yaba Wazalendo, yaba Abarundi, bose wabonye ko bagenda biyanura bava mu nzira, ndetse n'intwaro bamwe bagiye bazisiga kugira ngo ze kubagora, be kugwiza imitwaro. Ngira ngo ni ibintu bikaze cyane, ni ibintu abantu bakomeje kuvuga ngo M23 yitwaje iki, M23 ifite ibikoresho bimeze bite, ari nayo mpamvu abantu urugamba ubona ko rukaze, urugamba rukomeye cyane, niba abantu babasha gufata hariya mu nce za Kamanyora, bagafata za Sange, bagafata n'ibindi bice ngira ngo bizengurutse, ubona ko bisa naho bafite imbaraga utamenya ngo zirakomoka he kugira ngo barwanye ibihugu byinshi, kuko hariya bari bamaze no kuba hari n'abacanshuro babonye nabo batajya baburamo ngo baza kurwana, ariko ubona ko nabo bagenda birasa, bivuze ngo M23 ishobora kuba irwana n'ibisirikare cyangwa se amatroops agera nko muri ane cyangwa se arenga, kuko M23 irarwanwa na irashakwa, irahigwa n'igisirikare cya leta ya Congo, ikarwanwa n'Abarundi, ikarwana.